Sha, ejo hazaza sinamenya, kandi mbona uzanshuka. Ase zombi. Nuko. Dore n'amarinete yawe tuba twahengamye. Ngiye kumutega agatego nagasimbuka. Uyu nguyu niwe nta nikundiye, kandi ni uyu nguyu agaswingiye. Aho ubundi uyu nguyu ni nawe nshaka kanjye kumwitatira. None se wampaye akanimero kawe? Wampaye akanimero kawe? Ese uko kwigunga ugutegwa n'iki kanyo? Ase kwigunga, njyewe wabonye nigunze? Siko ndumva nkangara wagiye uvuga nk'umunyeshuri. Njyewe zombi aba nserereza ku bandi bana ngo ibiki, akaza yishimagura. Abana bakoza banserereza ngo nambara ibiguti, yange nkunda zombi, ibiki n'ibiki, birambangamira pe. Kuza kuntera ishyari ntabwo mbikunda. Ese ubu ntabwo aba abona ko mukunda koko? Mba nshaka kumuperezanta imbere y'abanyeshuri twigana, akaza yishimagura, akiyambura, akigira ibiki, akanzanira ibijumba, nk'uburamba ntabimutumye. Ah, ese ubu zombi azabona ko mukunda koko ryari? Ariko nta ribi, ngiye kumutega agatego nagasimbuka ndamenya ko, ariko ntakagwamo sha biraba byarangiye pe. Icyo mva ko uyu munsi ari buhembwe. Zombi, zombi, ngwino hano. Ko uhinduye imyenda se, kandi wowe iyo wari wambaye yabaye iki? Urabibona se? Simwika se kanya? Reba da, nta ya myenda mwari murimo muratseka mukagira ngo wenda niyo yonyine ngira. Mbese nimba uhinduye imyenda, ntabwo ufata umupira ku buryo wawambariramo imbere, ukareka kwandika ku gatuza kameze nk'ak'inkoko? Oya, urampamagaye ukimpamagara mpita mbatura ikote, ubwo ndambara, ariko Mbese wari wabona umuntu wambara ikote ryonyine? Rega muri iyi minsi kubera iri zuba hari icyokere. Mbese ko utibagiye iyo taye? Mbese tayi ni ibiki? Ubu tuvuge ko taye utayizi? Tayi nayo. Cyangwa ugira ngo ushake kunganiza? Dore taye ni ikaruvati. Mba natwitse. None se wari umpamagariye iki? Nyine dendo nagira ngo mubwire rero, mubaze amafaranga ejo papa yakohereje kuri phone aguhembye, wayapangiye iki mwana? Ah ha, amugira amatsiko. Ase bambwiye. Amafaranga rero bampaye, urabona ko ntuye mu cyaro, nta munsi n'uyu n'umwe nahakumbuye. Reba mukecuru hano arifata, agashaka no kumpata iki. Urumva, reba ukuntu nawe hariya twari dutonganye ngo ndabasebye, ngira ibiki. Nayo mvuze ngo ngewe udufaranga bampaye mite nitahira, kubera ko njye nari napanze kugura utuntu, inkwavu n'utundi dutungo duciriritse duhaye n'amafaranga bampaye. Ase ubu zombi kuko kurabona wataha? Nahise nataha kuko mbona tutameranye neza uri Ahubwo njyewe mfite akandi kantu k'agatekerezo nari mfite. Oya, niba kari kaba wenda kaba kayihura n'amafaranga yanjye, ugasanga wenda bigenze neza, nanjye nkaba umukire. Mbaze, mbaze. Nanjye ndashaka Nkubwire. kuzaba umukire nkubaka. Wari wajya kuri Simba Center? Kuri sima se ubwo yo Kuri Simba. Ah, nta bisimba n'iwacu byari biriyo, twe dufite Mwana, umva ibihuru. nkubwire, urumva, reka nkubwire, tuzajye kuri Simba Center naho harebe, apana mu cyaro. Byo kujya mu cyaro se ni None se bwo twajyanayo gute? Nyine wowe urumva, ayo mafaranga wahembwe, reka tuzagenda, urumva, baga urayizi? Baga ba oya. Baga. Ngo iki? Ngo baga? Baga. Iyo ngiyo rwose pe. Nyine niyo mpamvu noneho Cyangwa ni cya kintu cyo muri telefone, batiri? Oya, ni baga, baga, baga nyine, niyo mpamvu urumva. Ah, mu cyaro si uhazi? Si wavukiye? Ah, aha nigeze kumva umuntu avuga ngo ibaga. Oya, ntabwo ari byo nawe, genda baga ariko barya. Apo ibyo barya byo ntabyo nzi. Rero reka nkubwire, kubera ko mu cyaro uhazi, reka tuzigire aho ngaho mu mujyi kwitemberera, sibyo? Hatari na hano, ubwo tugahita ubwo se ahubwo tuzajyana ahantu mu cyaro nanjye ngutembereze, wese urahazi. Oya, njyewe Mu mafaranga yanjye, kubera ko mu mujyi ngo mukoresha amafaranga menshi, sinabyumvaga Oya, se. ntabwo ari menshi. Umuntu mwavuganaga nkumva uri. Kumubwira ibifaranga byinshi, reka da, njyewe Nese zombi warafushye? Oya, ariko nawe erega kuri icyo kintu mbajije cyo kuvuga ngo wenda ngo tukagira ngo tukajya ngo mu ibaga, ngo ni ukurya, tukarya ibaga. Kankubwire man. Njyewe Umva nkubwire zombi, uwo muntu nyine navugishaga ngo akambwira nyine ni papa wambazaga ibikoresho nkeneye ku ishuri. Rero njyewe narenzagaho amafaranga kugira ngo nyine tuzafatanye n'ayo ufite, tuzajye gutembera, tujye kureba ukuntu amazi azamuka ari amabara yose nyine tuyarebe. Azamuka he? Mu kirere man, twatembeye. Ariko reka nkubwire, ntabwo njya ari ukukwiyemeraho. Amafaranga mfite bampaye ngomba kuyaguramo agatungo mu cyaro, naho kumbwira ngo turahita tujya ngo kugira, ntabwo byakunda, kubera ko sha ejo hazaza sinamenya, kandi mbona uzanshuka. Hasi ase zombi. Nuko. Dore n'amarinete yawe tuba twahengamye, si ubwo hazaza tukajyana maze nanagutamo n'ibyangwe bitari ibi ngibi, ndabona ibi bishaje, sibyo? Ngo tuzajyana amafaranga, rega natse papa ni menshi. Oya, njyewe reka negere, nzagura agahene mu cyaro. Nanakugura n'imyenda man ukambara. Oya, keretse unguriye agahene. Nyamara uzabitekerezeho zombi, si ubu zombi, mana yanjye, mba nshaka kumutega ariko akanga akananira. Ubu koko nzabigenza? Imitego yose ndi gutega dendo ko ndeba ari kuyisimbuka, ubwenge yabukuye n'ibyo umubwiye arabyanga, ibintu byose ntabwo abyumva, kandi mbere nabonaga nkunda. Si ubu nzabigenza gutera? Se mukobwa wanjye, ko mbona uhora wivugisha, bimeze gute? Nyine papa, nta kibazo mfite pe. Kubera ko wigunga, njye ndagifite. Ahubwo si ibyo navuze yabyumvise. None se uba uvuga ubwira ikirere cyangwa uba ubwira abantu? Sinzi nanjye ibintu uba ubwira ibyo ari Se ko uba utavuga? None se ni ngombwa ngo nguteguze? Mwese ubwo wowe uza uhagarara hano, nese ubwo uturuka haruguru umpamagara ngo kanya, ntabwo nabwo. Erega hano ni iwanjye, ngomba kugenda uko nshaka. Ese uko kwigunga uguterwa n'iki kanya, ko ari wowe mbaza ntusubize? Ase kwigunga, njyewe wabonye nigunze? Siko ndumva nkangara wagiye uvuga nk'umunyeshuri. Mwese ko ubuze utavuga witura. Erega njyewe mbifitiye uburenganzira bwo kukubaza impamvu uhora wigunga. Ariko uzi ko uzi ukahamagara hano, ugahagarara hano ukanankanga. None se uragira ngo njye mpagarara gutya? Nyine ujya uza Eh? ujya uza ugenda nyine nk'abantu, uvuga nyine ku buryo ibyo ndi kuvugana nabirekera nsanze ari iwawe. Muri make nigire nk'umumarayika imbere yawe rero? Nyine ibyo. Kugira ngo tubone ko ari njyewe uciye bugufi, ahubwo ni wowe wakagombye kumbwira ikikubabaza nkakimenya nkanakigufashamo, sibyo se mukobwa wanjye? Ibyo ariko nyine hari ukuntu umuntu aba yifitiye ibanga ku giti cye, papa. Iryo banga rero mwana wanjye rigukuriramo, nturisesekarize ababyeyi. Ni rya rindi rikugusha muri bya bindi nyine tujya twanga bya ba sugar daddy na ba sugar mummy njya numva hanze aha. Si byo mukobwa wanjye? Nibyo. Ariko ntukajye umbona nk'umuntu uri kugukanga, mba ndi kugira ngo nguhumurize, nkugarure muri mood, noneho amasomo yongere agende neza ku ishuri. Ariko papa, nawe ntukantekerezeho ibyo bintu ngo ngewe muri sugar mummy na sugar daddy. Ubu se ubu mbonyemo umugore cyangwa mbonyemo umugabo? Erega biterwa n'amagambo mba nakumvishije. Nese wayumvishije ko ari byo nakubaza? Muri makeya hari ayo numvise ajyana n'ibyo ngibyo. Si ubwo papa, wowe ko usanga umukobwa wicaye wenyine ugahagarara ukamwumva, wajya uza uvuga ku buryo nakumva. Ubu se usanze ndi Ubu se nkoze nabi kuba nje kukugira inama no kumva Oya. no kumva ibintu waba utekereza, mukobwa Papa, wawe? uba waje ukanyumviriza, kandi ntabwo aba ari byiza. Ga kukumviriza ntabwo nakumvirije wa mukobwa wanjye we, ahubwo nari ndimo nisohokera numva wivugisha. Kandi uri Kandi kumbwira ko kwivugisha buriya wanyumvise. biterwa n'uburyo abantu bivugisha. Hari ababasazi, hari uwivugisha yahamutse. Nkibaza impamvu wahamuka kandi ufite ababyeyi. Ubwo se ubwo nshyize muri iyihe category yo gusara, yo Ya. guhamuka? Unshyize mu kihe cyiciro mbese? Ngusize muri category yo gutekereza cyane kandi bitarakugeraho, none mbona uhora wigunze. Njye rero umenye ko nta kibazo mfite. Abandi bajya muri weekend, ugasanga barishimye, ugasanga imiteguro ni yose. Ntabwo Ariko amafaranga njye yashize hese, najya muri weekend nta mafaranga uheruka kumpa. Nongere nguhande isi? Ya yandi yarashize nawe. Ego Mana Yesu w'i Nazareti! Icyo se muko urumva utarenze? Narenze se gute? Uheruka kumpa amafaranga ryari ngo njye? Nyamara ikibazo ufite ndi kukireba. Ikihe se? Njye mfite ikibazo ki? Ayibambe cyo buretse se. Umva nkubwire pa, ibintu byose ubunyekera ntabwo aba ari byo, nta nubwo uherukaga no kumpa amafaranga. Ariko mukobwa wanjye rwose, nzakugire gute ubu koko? Ubu njye mpora ntanga amafaranga ya buri munsi. Uyu mukobwa koko, uyu mukobwa ko namubyaye nzi neza ko azangira akamaro. Reba yari ageze mu mwaka wa gatandatu, ubu nari nzi ko agiye gufata diporome. Sha mana, Rwanda barabyara, iyi si ntawamenya iyo ari. Byanga byakunda uyu mwana wanjye ngomba kumenya ibyo ari byo, ariko ibyo ari byo byose uyu mwana wanjye arababaye pe. Kanya, va hano nkubaze. Va yicara hano nkubaze. Niko muko. Muri ino minsi ko nsigaye mbona utameze neza, ni ibiki bisigaye byarakurakaje? Ko mba ndeba amaso yawe muri ino minsi yaratukuye, ni ibiki bisigaye byarakurakaje? Wamenya se gute utajya utaba udahari? Mba nagiye he sera? Mwese ubu muri iyi minsi yose mba kwa mukecuru wari uhari? Ariko niyo nakabaye mba ntahari, na nimugoroba mba mpari. Wakaba ufata igihe gito ukambaza uti mba nkeneye iki? Si mama wowe uba udahari ngo unamfatire umwanya ngo unanganirize. Mva ku ishuri unaniwe nimugoroba, nkafata uburiri nkaryama, ukaza dendo niwe ugukinguriye. Ariko isaha iyo ari yo yose, niyo waba wasinziriye, burya na mu gitondo ushobora kubyuka ugiye ku ishuri, undeba aho ngaho ukambwira ikibazo ufite. Si ubu mama wowe ubu wamenya ibibazo byanjye gute uba utamfatira umwanya ngo unganirize nk'umubyeyi, uba udahari wibereye hirya iramba kwa mukecuru? Byaba byaranyobeye. Byakuyobeye se gute? Mwese ko nkubaza ikibazo ufite ukanga kukimbwira. Zombi, zombi! Karame, karame! Enda va hano nkubaze. Karame, karame! Niko, hagati yawe na Kanyana, ko mbyuka ngenda nkabasigana hano muri uru rugo, nkaba mbona afite ikibazo, nakimubaza akambwira ngo nta kibazo afite, ahubwo akakumbaza bimeze bite? Nta kintu waba ubiziho hagati y'ubu burakari Kanyana afite? Ese mama, iyo umbaza mbere yo guhamagara dendo, dendo ibibazo byanjye abijemo ati? Impamvu mbimubajije ni uko nakubajije ikibazo ufite, ahubwo ukambwira ngo zombi ngari hehe. Ubwo mpisemo kumwitabaza, ndamuhamagara ngo mubaze hagati yawe nawe, wenda yamenya ikibazo weho waba ufite. Hari icyo ubiziho? Ariko ngewe ibyo bintu ntabwo mbizi pe, ntabwo mbizi, kuko niyo nibere nko mu kazi kanjye nyine, mba ndi aho ngaho nibere mu kazi kanjye, ntabwo ibyo bintu mbiziho habe n'iri na rimwe. Wenda najya arambwira ibibazo bye, ntabwo tujya tuganira. Ahubwo hari akantu ndi kugira ngo ndangize hariya ko ku irembo nyine, nkubure ku irembo. Meze neza, mukomere, mukomere. Ndeba uko ubura se utunamye neza. Aya wa muntu we, ntabwo ari ibintu byoroshye hano hantu ndakora nkavunika. Ubu usanga noneho bosi yaziye na mabuja, ubu nabaye akabaroremo hano. Ababyeyi ba Kanyana se bakugora? Ntabwo bo bangora, ariko bafite ibyenda byinshi, bandundira ibyenda ngo reba kuva mu gitondo nafuze, nakoropye, ndi gukubura iyi mbuga yose. Nyine hano hatagize neza batarapavoma. Umugongo niwo warushye. Kubera kuvuguta nunamye, mabuze nawe yabonye nicaye. Yaramijije umwuka. Oya. Kwamanukana gutya ngo ufura ngo ugeze. Ngeze aho ngaho numva ngiye kwitahira. Umuntu mbuza gufura nigize nicaye nko ku kintu akambwira ngo njye pfura nunamye. Ese icya mbere si ugufura byose? Ni ugufura, ariko wibuke ngo ni njyewe baramfurisha nicaye ku kintu runaka, yaba intebe yaba iki, ngomba gufura nicaye nyine ko nshoboye, ariko ntabwo yabyemera kugeza n'aho nsigaye numva neza neza njye bitangiye kunshaka. Ukuntu uvuga utarangiza, akangiye kureba Kanyana yaramamagaye. Nta kibazo. Uyu nguyu niwe nanikundiye, kandi ni uyu nguyu agaswingi yaho ubundi uyu nguyu ni nawe nshaka kanjye kumwita ati. None se wampaye akanimero kawe? Eh? Wampaye akanimero kawe? Muraho neza mama. Muraho cyane. Amakuru yanyuze. Meza. Aha naheze. Nari ngiye kureba Kanyana. Naho buhoro se? We dad. Mama, uyu niwe darling nakubwiraga. Dari, uyu niwe na mama nakubwiraga nyine. Ndabona musa. Yego, se ubu turasawe. Kuri murasa. Karibu mu nzu ahubwo. Oya. Mu nzu muzehe nimwe ari hari ibintu ari gukora. Hari n'abandi bantu ari kumwe nabo nyine, muze tube twicaye aha ngaha. Dari, presentement kuri mama uri umuntu mukuru. Njye nitwa Darling. Ntuye hariya imbere mu Kagarama. Mwamenyanye muteze? Twariganaga muri Oreva. Oreva? Oreva. Muri ariya mashuri nyine atatu ya mbere. Yisumbuye ariko. Wa muntu we. Ntimukandenganye. Nudasobanura mama ntabwo ari bubimenye. Ubwo numvaga yabyumvise na Oreva numvaga yabyumvise. Ewe. Abantu nka ba twebwe wa mukobwa wese ubwo ugira ngo gupfa gusobanukirwa biba byoroshye. Ni ukuvuga ugashigwayo. Mutwihangane twari tubuze ibintu mutumva. Nizo ndimi nyine z'abakiri batoya. Ega nizo zigezweho. Ese Kanya, reka mbareke musigare muganira nyine. Nanjye njye mu mirimo ya hariya hirya. Yego. Mbwira rero ibya ya mboga ya kasiba. Ntabyo zisha. Tekereza ko yanze no kumata ari mu tuganire. Oya se. Ni ukuri pe. Ntuzi ntabwo agukunda? Aha. Byihorera ubu ngiye kwibera simba. Shambo mbona wababaye. Humura. Mbashari humura ngiye kuguha pasi, sibyo? Yego se. Kanyana. Karame. Kanyana. Karame. Umva se. Shyiramo ka kanimero nyine cyagiye nayo ndi hariya kugira. Mfite nzajya nkuganiriza byinshi cyane.